iri ku gikombe ubure yo nubwo ari inzozi zo gutwara igikombe kanzitsi inzozi iri inyuma ya Kiyovu amanota 4 reyo kunyura kuri APR birashoboka ariko se kunyura kuri Kiyovu birashoboka ifite umuvudu kungana gutya APR ishobora gutakaza kuri AS Kigali muri weekend reyo igatsinda ariko ntabwo izanyura kuri Kiyovu izanyura kuri APR reka mbibutse ko Juve narakiza yaje afite akantu k'agasoro gavuga ngo nje gutigisa umugi abantu bayifashe nk'aho ari umublage rayi blage ari gukora ariko muri imyaka ibiri ukurikije ibyo bivugaga muri Sans ya Sport ubona ko guko amaze kutigisa igikombe aratwara icyambere rero ntitsinda Kiyovu rero ntitsinda Kiyovu yara mu makipe rero niramutsinda imikino ibaye umunani kuva yaza imikino ni umunani kuva yaza atsindwa na Jean Fidèle yakuye icyo kintu cyuko Rayon Sport yajyaga guhura na Kiyovu akenshi byo na yaba Kiyovu na APR resultat babantu bavuga ngo zirazwe none ubu nayo APR kugira ngo itsinde Kiyovu ni gitanga na APR ubwayo kugira ngo itsinde Kiyovu Sport yayisinze bitatu bibiri muhanga abantu barakangarana ubu dusigaye twicara tukavuga tuti turebye squad ya buri equipe mu makipe 16 wareba ugasanga Kiyovu Sport iri mu makipe abiri afite squad zikomeye squad mvuga ubwo nabakinnyi karite y'abakinnyi ugasanga Kiyovu Sport ifite abakinnyi bakomeye iri mu makipe abiri afite abakinnyi bakomeye ugende umukinnyi ku mukinnyi ibyo ni ibintu byigaragaza no nabonye ko Kiyovu ibishatse ishobora kuruhura abakinnyi bakina championnat igakina ikipe ya kabiri mu gikombe cy'amahoro bakaba izo nshingano zivuga ngo nubwo mutumwe muri bako muri nyo yigeze gukina ikipe ya kabiri gatwara Europa League umuzamu ari Romeo ifite ariko none namuzafite ikibazo ari mvuna afite banza ari discipline reka tumwihorere ifite DM ifite ema burumwanya we waragiye ubaricaje police musezereye APR musezerera ari muri Kiyovu yicajwe na Mbonyi Ngabo Regis muri umunamigi ubu ni umukinnyi w'ikipe ya kabiri kandi ari umuhenge we na DM bashobora gukinana mu ikipe ya kabiri gatatu Canavaro iracyadukuna Eric aramurusha umwanya yamutwaye umwanya Canavaro kuri gatatu kabiri kuko nta wundi uhari wenda wahashyira Mbonyi Ngabo Regis muri umuna wa migi gatandatu hari niyo nkuru Ramazani umunani hari Jijia n'abasimbura yego icumi hari umugande muzamira umucyaba abataka hari kutinyu wa mushyira ku icyenda uruhande rumwe Ramirez urundi Fiston Ngabo abandi bose kwabaruhura bishatse nayo yaba ari ikipe nziza yaba ari ikipe nziza kuba ngo niyo wakina na APR demi finale nimwe twizera ntabwo nashyiramo Ramirez washyiramo Kanyarwanda Kanyarwanda ntabanzamo nari mvuze ngo Bertrand na Muhozi ubihorera baribere ubihorera nabo ubashyize hafi aho mu gihugu na ibintu byakomeye urahemo nubwo Kanyarwanda tabanzamo ariko arasimbura ni umukinnyi wawo hafi urwanda umwanya na Muhozi niyo mpamvu burana mukuyemo ariko aba benshi ni abatabona umwanya wo gukina ariko si uko ari abakinnyi badashoboye ushobora kubabwira ngo ni mwebwe twizeye igikombe cy'amahoro ni tutagitwara kuguma muri Kiyovu ntibishoboka niba mushaka kuguma muri Kiyovu ni mutwara igikombe cy'amahoro niba arushoje n'ikipe yindi wenda yamukenera ariko ikipe ya shampiyona isigaje imikino ine ntishobora gukorwaho guhera kuri turere rw'amagana kuyikuramo niyo shakaze ya peri muri kimwe cya kabiri niyo none uvuga ngo ufite ikipe ebyiri kuko n'ubundi ufite abasimbura batanu hanze nibyanga Abeda na Picu barajya mu kibuga Norudie arajya mu kibuga niba umuzamu arimo gukina nabi kapiteni Kimenyi nibyo rwa hano Kimenyi yabonye ko asuzuguritse mu Mavubi niba bageraho bahamagara Adolphe kuko umuzamu wundi yabuze Kwizera Olivier aravuga ati none reka ntwara igikombe cyangwa ntware bibiri none mumenye ko Kimenyi akomeye n'amakipe yo hanze mukenera uyu munsi nta kosa Kimenyi afite ntaryo ariko Simeo yamutsinze igitego ejo bundi yawutere hafi muri santere igitego cyambere ntacyo nabonye igitego cyiza cyane yamuteye urutambi yari ishoti rirerire yaramutunguye ntiyarazi ko ashako ryana mutunguye yarazi mu piro y'ubujyanze uko ahagaze ari cyo umuntu yamushimira urunako yakoze kwezi kwa gatandatu we na Fiacre bazaba barwana umwanya wo kubanza mu kuri match ya Mozambique nta gihindutse niyo zamu babiri twavuga uyu munsi bari kuri top ubwo rero icyo navugaga twibaza turebye Kiyovu Sport uburyo imeze aho champion igeze nibyo yakoze muri imyaka ibiri kazungu ubona waba ari umwaka wayo ugende kuri ibyo byose ugende ku bushobozi bw'abakinnyi ugendeye ku buyobozi ugendeye ku bafana bayo ubona uyu ushobora kuba umwaka wa Kiyovu Sport kuko iri ku mwanya wa mbere aha ni cyangwa uvuga ngo ngo gihe cyo nsindira kanaka burya harabo ngo hari n'igihe umuntu yihurira n'amahirwe agiye itsindire nabo ntibashaka batsindi yabo Kiyovu igize icyaperinganya na gasogi ziranganya
Kiyovu itsinze Gorilla bigoranye ariko yumva APR yatsinzwe na police igi imbere ya APR 3 kintu kene ni gice tsinde imikino yawe yose sigara kwa igikombe ikipe ikomeye mukura turabizira komeye ariko gukomera kwa yo mukura watsindiye huye ntabwo ize gutsinda Kigali mu myaka yose ya Kiyovu na mukura Kiyovu ngo ni ikipe ikomera kuri mukura uko byamera kose niba mukura itsingwa na marini huye wowe ushaka igikombe cya championnat mukura gutsindira Kigali nubwo ngo rero kubyo yita imana avuze ati birashoboka uyu mwaka birashoboka cyane cyane rwose ni Kiyovu kurinda tatu yayo rushapere ikazandigira ku mukino wa nyuma ikirusha tatu APR bivuga ngo umukino wa nyuma niyo twanganye turagira inota rimwe ariko turayibana nabwo mu gihe APR zaba yatsinze ya Kigali Kiyovu yemerewe no kunganya n'urundi rugamba rushaka kuba rukomeye rwa police kuko ya Kigali ni ikipe ikomeye cyane kuri APR icyo ni kintu abantu batazi umunyezamu nashaka bakinisha Bonere umunyezamu amaze iminsi ukina uri no mu bihe nawe yagarutse Bonere amaze oya bagumisha mu Bonere uri mu bihe bye hanyuma gatandatu bakagarura ngenda Imana Eric agakira na usaru imbere yabo usaru munani hagakina ruvumbu iri tsinzinga Ojera Onana SN iyo kipe irakomeye eh rwose nari mwe Onana yarari mu kibuga ngo police itsinde ikipe ya Rayon Sport arayishobora ababyibuka regional yacenze umuntu witwa Kamotera yagarukiye kuri gate iyi match tujya kwireba imana kuri gate ntabwo byibuka kazo ndi kuri televiziyo nzahira kuri televiziyo kazo wa manusi niho nyireba neza rwose eh niho nyireba neza wa manusi muhanga oya uterwa nza azaterwa mure mureba rwose ubona na za Laurenti eh aho basubiza mu mureba mureba niba nashoboka nzaba ndi hano muri studio rwose eh iyo match se numva kwikomeye abareyo abafana ba police mwese mumanuke nkene ne kubona nkene no kubona stade itambaye ubusa ntushobora gutwara igikombe udafite umuzamu ukomeye ntibibaho umuzamu afite uruhare runini kuko Rihungu amaze igihe akina nubwo akora amakosa amwe n'amwe ariko yaramenyereye mu izamu ni nayo mpamvu ku bwanjye navuga ngo Rihungu mu gihe adahari bakwiriye kuba bafite mvuye kure nk'uwa kabiri ariko niba umbwira gahungu wa gatatu maze igihe atanakipe ikomeshwa no gushotera kure si ngombwa ko begereza aho yitwa mvuye kure ngo yasubiye Ruvumba ashobora kugutandika umukwaju wa kure ukabona gahungu igitego cyagezemo kare cyane polisi irakomeye cumi n'umwe uko nabonye ikina na APR ariko umuzamu ni ikintu gikomeye umuzamu kandi simvuze ngo bahatire yahakanye simvuze ngo bahatire bahatire Rihungu urwaye bagiye mu bamanuke mu kibyo byo nanye simbe niba arwaye mwihorere bashyira mu gahungu akire mureke umuntu akire ariko kuri gahungu aha mafite mu gihe ariyo uvuze gahungu mite nibuka se wakinye match ya Rayon Sport na police